Murakoze cyane. Uyu munsi turaganira ijambo ry'Imana riri mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri, umurongo wa 23 tugere kwa 28. Haravuga ngo uwo muntu amaze gutangwa nk'uko Imana yabigambiriye ibimenye bitari byaba, mwamubambishije amaboko y'abagome muramwica. Ariko Imana yaramuzuye ibohoye umubabaro uterwa n'urupfu, kuko bitashobotse ko akomezwa narwo. Kuko Dawidi yavuze iby'uwo ati, nabonye umwami ari imbere yanjye iteka ryose, kuko ari iburyo bwanjye ngo ntanyeganyezwa. Nicyo gituma umutima wanjye unezerwa, ururimi rwanjye rukishima, kandi n'umubiri wanjye uzaruhuka wiringiye ibizaba. Kuko utazarekera ubugingo bwanjye kuzimu, cyangwa ngo uhane uwera wawe abone kubora. Wamenyesheje inzira y'ubugingo, uzanyuzuza umunezero, kuko ndi imbere yawe. Aya ni amagambo meza cyane, binagoye kubona ikindi kintu wayavugaho. Ariko icyo nshaka cyane ni iringiri riri kuri 24, rivuga ngo ariko Imana yaramuzuye ibohoye umubabaro uterwa n'urupfu, kuko bitashobotse ko akomezwa narwo. Ntago byashobokaga ko urupfu rukomeza Kristo. Nubwo yaruciyemo akajya ku musaraba, agahinduka icyaha, akishyiraho ibyaha byacu, ndetse akagera ubwo avuga ngo eri rama sabakitani, cyangwa se mana yanjye niki kikundekesheje, agacurika umutwe umwuka ugahera, agapfa bakamuhamba. Ariko ngo ntibyashobotse ko urupfu rumukomeza, rwaramufashe koko, ruramusingira, rumutwara mu maboko yarwo. Ariko ntibyakundaga kubera uwo yari we, twarabivuze, kubera yari Imana, kubera necaye, kubera uwo yari ari we, ntibyashobotse, ntago byakunze ko urupfu rumuherana, ko rumukomeza. Hari n'abajya bavuga ngo yararwanye, ngo agira ate, ngo arwana na Satani. Oya, nta kurwana kwabayeho, ntago byashobokaga, ntago byakundaga ko urupfu rumukomeza. Hari amagambo nk'atatu akoreshwa kimwe: urupfu, ikuzimu, ibyaha, umwijima. Ayo ni amagambo avuga ikintu kimwe. Iyo uri mu byaha, uburi ni kuzimu, uba waranapfuye, uburi no mu mwijima. Ibyo ni ibintu byose bimeze kimwe. Ariko niba warizeye Yesu Kristo, ntago bishoboka ko bigukomeza. Byaba ari ibyaha, meyibu ubu ngubu uri guca mu byaha, ibyaha byakugoye, wabuze uko ubivamo. Ariko niba warizeye Kristo, ntago bishoboka ko byagukomeza. Ni iby'igihe gitoya, yenda birafata ukwezi, hari n'igihe byafata umwaka, ariko ntibikunda ko bigukomeza. Umwana w'Imana ntibishoboka ko umwijima umukomeza, ngo iramuzura imubohoye umubabaro uterwa n'urupfu, kuko bitashobotse ko akomezwa narwo. Natwe muri Kristo Yesu tugira ubwo burinzi, cyangwa se tugira ubwo budahangarwa, rwaba ari urupfu, rwaba ari umwijima, yaba ari Satani, byaba ari ibyaha, ntibishoboka ko bidukomeza. Hano Petero akomeza avuga ngo, nicyo gituma umutima wanjye unezerwa, ururimi rwanjye rukishima, kandi n'umubiri wanjye uzaruhuka wiringiye ibizaba, kuko utazarekera ubugingo bwanjye kuzimu. Uma ni ibintu ari kuvuga na confidence. Aya ni amagambo Petero ari gusubiramo yari yaravuzwe na Dawidi muri Zaburi. Ariko urabona ko Dawidi arishuwa ko ubugingo bwe ntabwo buzarekerwe kuzimu, kuko bidashoboka ko ikuzimu hamukomeza. Yaba ari ikuzimu, yaba ari umwijima, byaba ari ibyaha, ntago wabirekerwamo, ntago bikunda. Ni nka wa mwana w'ikirara wavuye iwabo akajya mu ngurube, ariko kuko ari umwana azagera hagaruka. Igihe azamara mu kiraro cyose cy'ingurube, uriya mwana azagaruka, kuko bidashoboka ko
ikiraro cy'ingurube kimuherana. Ntabwo bishoboka. Rero umutima wawe unezerwe, ururimi rwawe rwishime, n'umubiri wawe uruhuke neza, kuko ubugingo bwawe ntabwo buzarekerwa kuzimu. Uko byagenda kose, nta nubwo bisaba izindi process cyangwa intambara zidasanzwe, ahubwo uriwe. Uguriwe ntibishoboka k'ibyaha biguherana. Ntago bikunda, ryamusinzire ntago byaguherana, ntibikunda. Urupfu ntirwaguherana, Satani ntiyaguherana, ibyaha ntibyaguherana, ikuzimu kuko bidashoboka ko bigukomeza. Ntago bifite ubwo bubasha, ntago bifite ubwo butware bwo kugukomeza, ntago bibaho. 27, kuko utazarekera ubugingo bwanjye kuzimu cyangwa ngo uhane uwera wawe abone kubona. Uri uwera w'Imana muri Kristo Yesu, niba warize Yesu Kristo, uri uwera w'Imana. Ibyo bintu byose rero biraciriritse cyane cyane ku buryo nta mbaraga bifite zo kuguhora udinga. Uri muri wowe aruturi mu bisi. Afite imbaraga nyinshi, utwo ni utuntu duciriritse cyane cyane, nta mbaraga bifite byo guhora udinga uwera w'Imana. Kuko utazarekera ubugingo bwanjye kuzimu cyangwa ngo uhane uwera wawe abone kubora. Kubera iki? Wamenyesheje inzira y'ubugingo, kuri 28, ubwo wamenyesheje inzira y'ubugingo, uzanyuza umunezero kuko ndi imbere yawe. Uruwera w'Imana muri Kristo Yesu, uri imbere y'Imana. Ibyo byose, izo mbaraga, abatware, abafite ubushobozi, ni utuntu duto cyane, ntago dushobora kuguhora udinga. Ntago bishoboka ko wakomezwa n'ibyo bintu. Niyo mpamvu mu minsi mike rwose uraza kubona byijyana bikurekure, nta n'ikindi kintu kidasanzwe ukoze, kuko necha yawe uruwera w'Imana, imbaraga zikurimo, ntibishoboka ko ibyo bintu byagukomeza. Murakoze cyane, Imana yo mu ijuru ibakundisha.